Kinyi barimo amezi agera muri atatu badahembwa kandi akarekemeje kukazayemba amaprime nta kintu kimwe babona ubu ngubu turi kubara ngo bayifite miliyoni ijana bayemereye udufaranga twinyica ndikiza miliyoni ijana na makumyabiri nayo ntago bayabaha ntago bayabahereza turatabasa izindi nzego rero nyakubaha perezida wa repubulika nta wundi wadutabara atari perezida nta wundi wadutabara mudutabarize kubera ko ikipe yacu amakuru dufite ngo nuko akarere gashaka kimanuka ngo kayisabye ko ngo yakwitwa ngo Rubavu FC ngo cyangwa kitwa ngo ikitwa Vizio ngo abaturage ngo n'abayobozi bayo baranga ngo none ngo amafaranga barayaborotse ubu ngubu abayobozi ni ukwirya bakimara bagafata amadeni badahembwa twe niyo mpamvu twafashe umwanzuro ng'abafana kuza gutabariza ikipe yacu kugira ngo itamanuka ngo bashatse ko yitwa Rubavu FC ngo cyangwa yitwa Vizio turabyanga noneho bahita baboroka amafaranga ese ubundi yitwa yishwe Rubavu hari ikibazo mwagira kuva kera kose basogokuruza ivuko ryacu tuzi ko ari ETSL ahubwo kwitwa ETSL ibyo ari cyo bibatwaye bibabangamiye iki nibareke ikipe yacu birababaje turi gutabaza niyo mpamvu abanyamakuru mwese mutubwire perezida wa repubulika niwe mubyeyi dufite uturengera twese azadutabare naze adutabare ikipe yacu arayikunda Rubavu abantu bose babaye ng'impfubyi abantu bose barabaye ntabwo bishimye kubera ko ikipe yacu igiye kumanuka ubu ngubu dufite amanota 22 turi mu murongo utukura dore n'ubu turatsinzwe turimo turatabariza ikipe yacu ubundi mwumvaga mwatsinda ikipe ya APR twagombye kwitsinda reka nkubwire icya mbere abakinnyi bose twagiye tugura bakajya barafata bakajya abakinnyi bagahamagara abakinnyi beza bazi gukina ubu dukinisha abakinnyi batabizi bakavuga ngo barabaha amafaranga bakaba twima abakinnyi bakaducika ubu tugakinisha ba bakinnyi twifatiye bo ku Rwanda bo ku Rwanda ntabwo twigeze tugura ntabwo twigeze dukorera kiritema kubera ko ikipe ya ETSL yamanuka mwebwe nk'abafaranga bigakira gute twebwe ikipe ya ETSL ni imanuka si tuzi ibintu bizaba ntabwo tuzamanukana nayo ariko kwa perezida tuzajya muri ministeri gutabaza kubera ko sinibaza ukuntu meya sinibaza ukuntu nuze gavana w'intara y'iburengerazuba atabona bino bintu none se ikipe yaba itarya yaba no gutegije ije uyu munsi wabura kina na APR nuze no kurara Kigali itike bayikura hehe dufite ikibazo gikomeye mudutabarize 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 ibintu bigeze ahamanuka twebwe ni agahinda n'akababaro dufite ikipe yacu ya ETSL kuba ikipe itsinzwe ntabwo ari ibyishimo nanone twagira ngo tubasabe nk'abanyamakuru ko mwahatubera turabyizeye neza iyo abanyamakuru baje ibibazo biba byakemutse 80% mutubereyo kandi n'ubu butumwa mubugeze no ku buyobozi bwa ETSL